turi mu bihe isi ihindagurika byihuse, iterambere ry'ikoranabuhanga riri ku muvuduko uri kurusha ibikorwa bya muntu imbaraga, kandi n'imyumvire y'abantu kuri Bibiliya iri kugenda ihinduka. Muri iyi nkuru turibanda ku byabaye n'ibizaba, turifashisha imirongo iboneka muri Bibiliya. Turavuga ku bikorwa 8 byahanuwe ko bizakorwa n'umuntu udasanzwe ariwe Antichristo. Antichristo uvugwa muri Bibiliya bivugwa ko ari uzagira uruhare rukomeye mu bihe bya nyuma. Dore ibikorwa bigera ku 8 azakora bikaganisha isi ku iherezo, n'uwabikurikije akagana mu irimbukiro. Bamwe baremera, abandi bagahakana ibyigenda n'igaruka rya Yesu Kristo. Abandi baratanye ndetse barerura, bemera ko ari abakozi ba Antichristo. Iyi ni gahunda kandi yerekeye iherezo ry'isi, kuko turi hafi yaryo. Nk'uko Bibiliya bivuga, hazavuka umutegetsi uzayobora isi yose ku kuyivana ku Mana, kugeza igihe Yesu Kristo azagaruka. Uwo mutegetsi azwi ku izina rya Antichristo, cyangwa se urwanya Kristo. Bibiliya itubwira ko Antichristo azatungura isi inshuro 8 zitandukanye. Reka turebe niba koko twashobora gushyira izi nshuro ku murongo nk'uko Bibiliya ibitubwira, bityo turamenyeraho aho tugeze mu iherezo ry'ibihe. Igikorwa cya mbere nk'uko Bibiliya ibivuga kuri Antichristo biri mu iyerekwa Imana yahaye umuhanuzi Daniyeli. Daniyeli yabonye igikoko gikaze cyane cyavugaga ko kizarya isi yose. Icyo gikoko cyari gifite amahembe 10, ariko muri ayo mahembe haje kuvamo irindi rito, maze rihinduka rinini, rinyanyagiza andi mahembe 3 kugira ngo rifate undi mwanya wayo. Iryo hembe rito ryari rifite amaso nk'ay'umuntu, kandi rifite akanwa kadudubiza amagambo. Akanwa karyo kari kuzuye ubwibone ndetse n'isesemi. Bityo Daniyeli yasobanuriwe ko icyo gikoko ari ubwami buzategeka isi yose. Ayo mahembe 10 bakaba ari abami bazayobora icyo gihugu, ariko iryo hembe rito ryari umuntu, ariwe Antichristo, uzaduka agasenya abami 3, hanyuma akigarura ubutegetsi bwose bw'isi yose. Nicyo gikorwa cya mbere gikomeye Antichristo azakora. Aho isi igeze umunsi wa none, muri iki gihe isi iri kugenda isenyera umugozi umwe, harimo n'ubutegetsi bw'isi cyangwa se globalism buriyongera umunsi ku munsi. Politike zigendera ku mico yoroshye n'ubukungu busenyera umugozi umwe. Ibyo byose kandi bigaragara nk'aho bitegura Antichristo, buri gutegurira Antichristo uburyo bwo kwigarurira isi. Ariko ibyo nanone ntabwo ari kimwe n'igikorwa kizakurikiraho. Igikorwa cya kabiri nk'uko Daniyeli yabihishuriwe, mbere y'uko Antichristo azaba umuyobozi w'isi yose, azagirana amasezerano y'amahoro n'igihugu cya Isiraheli. Ibyo bizamara igihe cy'icyumweru kimwe. Aha icyumweru kimwe tuvuga si iminsi 7, ahubwo n'igihe kingana n'imyaka 7. Ni igitangaza gikomeye cyane, kuko abategetsi benshi bamaze igihe bagerageza kuzana amahoro mu burasirazuba bwo hagati. Baragerageza kenshi ariko bikanga. Murabizi neza ko Isiraheli kugeza amagingo ya iri kurasana na Irani mu buryo bukomeye. Ayo masezerano y'imyaka 7 niyo Bibiliya yita igihe cy'akaga, tribulation. Muri icyo gihe urusengero rwa Isiraheli ruzubakwa bundi bushya, kandi hazasubizwaho ibitambo byakorwaga muri Isiraheli mu gihe cya kera. Mu gihe ibihugu byo mu burasirazuba bwo hagati biri mu ntambara zikomeye, nta gitangaza ko abantu bazakunda Antichristo cyane, kubera kubona amahoro azabazanye mu isi. Ariko kugeza aha Antichristo azaba agaragara nk'umunyapolitiki udasanzwe. Igikorwa cya gatatu, igihe gishobora gutungura abantu benshi, ni iki ngiki gikurikira. Abantu bazatangira kumuramya nk'Imana. Mu gitabo cy'iyerekwa, intumwa Yohana yabonye igikoko kinini cyiza kizamuka mu nyanja. Icyo gikoko cyari gifite imitwe 7 n'amahembe 10, gifite ishusho isa neza n'iyo Daniyeli yabonye. Iki gikoko aricyo Antichristo cyari cyarakomeretse ku buryo bukomeye, cyari kimerewe nk'ikigiye gupfa, ariko cyaje gukira bitangaje muri izo nzozi. Bikaba impamvu isi igira ubwoba n'ubwubahiro kuri cyo, ari nabyo bizatera abatuye isi kugikurikira. Igikorwa cya 4, hazabaho umwanya Kristo azihesha umwanya w'icyubahiro cye. Bibiliya iragira iti, nyuma yo gukira ibikomere bya Antichristo, abantu bazatangara cyane bagire bati, ese ninde ushobora kugereranywa, ninde ushobora gukora ibikomeye kugeza ahangaha kuri uru rwego? Icyo gihe Imana nayo izigaragaza mu ishusho yayo mu buryo budasanzwe. Bazakomeza bagira ati, ese ibyo ninde wabishobora mu ntambara? Ariko nanone iki gikoko ntabwo kizanyurwa no kuba cyayoboye isi yose ndetse kikubahwa n'amahanga. Kizifuza ibirenze ibyo, kizifuza kuramwa nk'Imana ubwayo.
ibyo Antichristo azakora mu buryo bikurikira byavuzwe mu bitabo biri muri Bibiliya, bityo bikabivuga neza mu bijyanye no gusobanukirwa iherezo ry'ibihe. Yesu we ubwe yaravuze ati, nimubona ikizira gitera intambwe kigana hera, abari Yudaya bahungire ku misozi. Ibi tubisanga muri Matayo igice cya 24 umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 16. None icyo kizira gitera inabi ni iki? Reka twisubirire mu gitabo cya Daniyeli mu gice cya 9 ku murongo wa 27. Azemera isezerano ry'abantu benshi mu gihe kingana n'icyumweru kimwe, ariko hagati muri icyo cyumweru azahagarika ibitambo n'amaturo, ariko ku gacu k'ubutami hazagaragara uteza inabi kugeza igihe azabonye ibyo yagenewe. Iki cyumweru tuzaba tumaze igihe tukibona nk'imyaka 7, ariko mu gihe kingana n'amezi 3 n'igice gusa Antichristo azasenya amasezerano azaba yaragiranye n'Abisirayeli, azabuza ko habaho ibitambo mu nsengero z'i Yerusalemu. Ibintu bizaba biteye ubwoba. Antichristo azakora ikintu gisesereza Imana mu rusengero rwayo, ikintu kizafatwa nk'icyaha gikomeye. Hari ashobora kwibaza ati, ese bundi koko hari urusengero rukomeye i Yerusalemu? Cyane ko bamwe bavuga ko hashize imyaka myinshi rusenyutse, ariko nk'uko igihugu cya Isirayeli cyari cyarazimye nyuma kikaza kongera kubyuka, urumuri rwo kongera kubaka urusengero narwo ruzongera kugenda rumurika. Ibi byose biri mu bigenda byerekana ko ibyo Bibiliya yavugaga biri mu bigenda bituganisha ku iherezo ry'isi, ku iherezo ry'ibihe umunsi ku wundi. Igisobanuro kirambuye wagisanga mu Batesaloniki ba 2 igice cya 2 umurongo wa 3 kugeza ku murongo wa 4. Azivumbura wa muntu w'ibicumuro, azihesha icyubahiro kirenze icy'Imana, aziyicaza mu rusengero rw'Imana yerekane nk'Imana. Antichristo aziyicarira mu cyumba cyera cy'urusengero maze yitangaze ko ari Imana. Iki ni cyo gihe isi izatangira kugerwaho n'amage akomeye cyane, igihe cy'akaga. Antichristo atera igitutu gikomeye isi yose. Guhera icyo gihe Antichristo azatangira iminsi 1276, igihe kingana n'imyaka 3 ya nyuma y'ubutegetsi bwe. Aha niho azatangira guhohotera buri wese utemera kumuramya. Byahishuwe bivuga ko Antichristo ariwe uzatangira kwihitiramo umufatanyabikorwa mushya, ariwe uzamufasha gutegeka isi. Reka noneho turebe igikorwa cya 5, umuhanuzi w'ibinyoma. Uyu ni umuntu uvuga mu byahishuwe, azaba ari nk'igikoko cyo ku butaka. Azaba afite ububasha bukomeye bwo gukora ibitangaza bitigeze bibaho hano ku isi, harimo nko gucisha umuriro mu kirere. Azashyiraho kandi idini rimwe ry'isi yose rishingiye ku kuramya Antichristo, ariwe witwa umuhanuzi w'ibinyoma cyangwa se false prophet. Igikorwa cya 6, ishusho y'igikoko izahumeka. Ikintu kidasanzwe kandi gitangaje ni iki? Uwo muhanuzi w'ibinyoma azakora igishushanyo gikomeye cya Antichristo kandi kibashe guhumeka. Icyo gishushanyo nicyo kizaba cyaragenewe kuramya. Bibiliya kandi ivuga ko iyo shusho izahabwa ubuzima, izaba ifite ubushobozi bwo kuvuga ndetse no kwica. Yahawe ubushobozi bwo guha igikoko umwuka ndetse kinavuge, kandi iryo shusho rizahitiramo urupfu abatariramye. Ibi kandi tubisanga mu byahishuwe igice cya 13 umurongo wa 15. Ni nkaho ikoranabuhanga cyangwa se ikindi kintu cy'ishusho ikomeye izagaragara mu buryo bwa Antichristo izaba iri kwigaragaza mu buryo budasanzwe. Izaba igaragara mu buryo buhana kandi ikanica. Abantu benshi basomye ibi mu myaka 100 ishize babifashe nk'ibidashoboka, ariko uyu munsi wa none mu bintu bya artificial intelligence, robotics na holograms ntibikiri ibintu byo gusebanya cyangwa se bibe bikiri inzozi. Igikorwa cya 7 ni ikimenyetso cy'igikoko cyangwa se mark of the beast. Aka kanya ibintu byavuzwe muri Bibiliya ntibikiri ibintu byasetswe nk'uko byasetswe cyane mu matwi y'ababyumvise mu myaka ya kera yahashize. Reka nkwibarize, ese ubundi ntiwibaza ku bikorwa bikomeye amarobo agenda akora umunsi ku munsi? Amarobo hari menshi yuje ubwenge bw'ubukorano cyangwa se artificial intelligence. Drone zicunga cyangwa se zica zishingiye ku bumenyi zahawe n'uzikoresha. Ushobora kwitegereza no muri telefone zigendanwa nka Face ID cyangwa se ibindi biziga bito, hakajyaho n'ibisasu bitegurwa hakoreshejwe amafingerprint n'ibindi bikomeye. Robot zimaze gukorwa zifite ubushobozi bwo gutoranya umuntu umwe mu bantu barenga 1000 zikamwica nta wundi zikozeho habe na gato. Ibyo byose nibigaragara kandi byahanuwe muri Bibiliya kuva kera. Noneho reka dusubire mu byahishuwe. Azategeka bose, aboro n'abakire, abatware n'abagaragu. Azabashyiraho ikimenyetso ku kiganza cy'iburyo cyangwa se ku gahanga, kandi ntihazabaho kugura cyangwa kugurisha keretse ufite icyo kimenyetso cyangwa se izina ry'igikoko cyangwa se imibare y'iryo zina. Ibyahishuwe igice cya 13 ku
murongo wa 16 kugeza ku murongo wa 17. Antichristo kandi azashyiraho uburyo bwo kugenzura ubukungu bw'isi yose, aho nta muntu uzabasha kugura cyangwa kugurisha atagira icyo kimenyetso, izina ry'igikoko cyangwa se imibare yacyo ku kiganza cyangwa se ku gahanga. Nubwo ibi byashoboraga kumvikana nk'ubusazi kera, ubu ntago bikiri inzozi. Isi iri kugenda yinjira kuri cashless society, ubukungu budakoresha amafaranga afatika. Mu Burayi bamwe bamaze gushyira chip mu kiganza cyabo ku buryo iyo chip ishobora gukora nk'imfunguzo z'imodoka zabo, ikarita y'ishuri cyangwa se ikarita ya banki. Icyo Bibiliya yita ikimenyetso cy'igikoko bishobora kuzaba chip ikorana n'ubwenge bw'ubukorano cyangwa se artificial intelligence ikoreshwa mu kugenzurwa kw'ikorwa ry'amafaranga. Ibyo kandi bizaganisha isi ku mibereho y'abatuye isi mu bijyanye no kuramya igikoko. Imibare kandi 666 ivugwa muri Bibiliya ikomeje guteza impaka muri benshi. Bamwe bayifata nka kode y'umuntu, abandi bakayifata nka kode y'ikoranabuhanga. Ariko hari icyo twamenya neza: iyi mirongo yasizwe yandikiwe abazabaho mu minsi ya nyuma, kandi bazayisobanukirwa neza. Igikorwa cya 8 ari nacyo cya nyuma, intambara ya nyuma ya Armageddon. Iyi niyo karundura izarangiza ibikorwa ndetse n'ubutumwa bwahawe Antichristo. Dukwiye kwisobanukirwa neza kandi tukamenya igihe turiho. Iki ni igikorwa kizabaho kandi giteye ubwoba, ariko kizaganisha ku ntsinzi y'ukuri. Bibiliya ivuga ko Antichristo azahuriza hamwe amahanga yose, akayashishikariza kurwana na Yesu Kristo mu gace kitwa Armageddon, ahantu nyakuri hitwa Megido muri Isiraheli. Ariko Yesu azagaruka afite ingabo ze zitabarika, harimo wowe, harimo nanjye n'abandi tuzaba twaramaze kwizera ibyigenda n'ingaruka rye. Twebwe n'abera bose bamaze kumwizera kuva kera kugeza uyu munsi wa none. Azaza kandi afite amaso ameze nk'umuriro, akanwa ke kazaba gatyaye nk'inkota kandi avuga ukuri, maze atsinde Antichristo n'ingabo ze zose. Icyo gihe Antichristo n'umuhanuzi w'ibinyoma bazafatwa ari bazima, bajugunywe mu nyanja y'umuriro. N'ibyahishuwe igice cya 19 umurongo wa 20 niho dusanga ibyo. Inyigisho y'ibanze hano: ubwo tumaze kubona ibikorwa bitangaje bya Antichristo, ibi ni bimwe mu bimenyetso Bibiliya iduha ngo twitegure iby'iherezo ry'ibihe. Hari ibindi bimenyetso 6 Bibiliya ivuga ko bigomba kubaho mbere y'uko Yesu Kristo agaruka. Ubutumire bwo kwiga ibyahishuwe. Twibukiranye yuko ijambo ry'Imana riduha amahirwe yo gutegurwa ndetse no kurindwa. Nyuma yo gukurikira ibikorwa 8 bijyanye n'izamuka, imikurire ndetse n'iherezo rya Antichristo, hari isomo rikomeye tukwiye kwigira muri ibi byose. Isi izagera aho igendera ku cyaha nk'aho ari ukuri. Ab'isi bose bazagera aho kwakira ikinyoma nk'aho ari ukuri. Antichristo azashukisha amahoro, iterambere ndetse n'ikoranabuhanga, kugeza ubwo azitangaza nk'Imana ubwe. Azifashisha kandi idini ndetse n'imibereho ategeke isi yose. Azagira ubutware kandi bukomeye bw'agahato. Ariko ijambo ry'Imana ririzera ko Yesu Kristo azagaruka kandi afite imbaraga ndetse n'ingabo z'abera zikomeye. Atsinde Antichristo, amwirukane ku isi, amute mu nyanja y'umuriro utazima. Azatsinda ikinyoma, ahagarika imiborogo, azazana ubwami bw'ukuri mu isi. Niba koko ibi bintu biri bugufi kuba, kubera ibi bimenyetso maze kukubwira hejuru, wewe witeguye bingana iki? Ese uzaba uri mu rugamba rw'ukuri cyangwa se uzaba uri mu rubanza rw'ibinyoma? Kristo aracyaguha amahirwe yo kwakira agakiza, kuko urukundo rwe ruruta umuriro uwo ari wo wose Antichristo yazana ku isi. Gendi Buizy, aha ni kuri Buizy Entertainment. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri uyu muyoboro, ibuka gukora subscribe. Aho butaha.